Ni inkuru y'ibidasanzwe byabaye mu gihugu cya Brezil. Umugore yabyaye abana b'impanga badahuje base. Uyu mubyeyi ukiri muto yabyaye abana b'impanga ariko bafite base batandukanye. Ni ikintu wakwibaza uti ibi bintu birashoboka abana b'impanga bavukiye rimwe badafite base bahuje. Ni ukuvuga ngo papa umwe niwe se w'umwana umwe, undi w'impanga ye akaba se wundi ukurikiraho wa kabiri. N'umunyabrezil w'imyaka 19 yibarutse impanga nyuma yo kuryamana n'abagabo babiri ku munsi umwe. Ni ukuvuga ngo umunsi umwe mu masaha atandukanye nibwo uyu mugore yaryamanye n'aba bagabo babiri. Uwa mbere baryamanye ni umugabo we bwite babana, noneho mu masaha make yongera aryamana n'undi mugabo utari uwe. Abo bose uko baryamanye nawe ngo byaje kurangira bamuteye inda, nk'uko igitangazamakuru icyaho cyitwa Global kibitangaza. Ngo ubwo isabukuru yabo ya mbere yari yegereje yatangiye gushidikanya cyane kuri se w'aba bana be, bityo ahitamo gukora ikizamini cyitwa ADN kugira ngo amatsiko yari afite ashire amenye neza bwite ise w'aba bana wari we. Uyu mubyeyi mushya yabanje gukeka ko umugabo umwe gusa ari we mugabo w'aba bana bombi b'impanga, nuko afata ADN barapima. Ariko ibisubizo byagaragaje ko aba bana badahuje base bababyara, bivuze ngo badahuje ababyeyi. Uyu mubyeyi yabwiye itangazamakuru ko avuga ati nibutse ko naryamanye n'umugabo wanjye nongera ndyamana n'undi mugabo uwo munsi ndamuhamagara ngo akore ikizamini. Cyagaragaje ko rero umwana umwe ari uwe, undi ari uw'umugabo wanjye. Natangajwe n'ibisubizo, sinari nzi ko ibyo bishobora kubaho. Abana barasa neza cyane nubwo ibintu bisa nk'ibidasanzwe. Abahanga mu buvuzi bavuga ko rwose bidakunze kubaho. Muganga ni Dr. George Franco yabwiye Global ati ibi birashoboka kubaho igihe amajya abiri aturutse ku mubyeyi umwe ahuye n'intanga z'abagabo batandukanye. Abana basangiye uturemangingo twa nyina ariko bakurira ahantu hatandukanye. Ibi byabaye kuri uyu mugore ngo ntibikunze kubaho, ariko ngo hari ubwo hasohoka amagi abiri mu gihe bitandukanye yahura n'intangangabo yombi agahita yakira izo ntangangabo. Ni bimwe mu bidasanzwe wakwibaza ngo byabayeho koko. Nk'uko bigaragara byabayeho uyu mubyeyi yabyara abana babiri b'impanga, ariko aba bana bose nk'uko bigaragaza yaryamanye n'abagabo babiri ku munsi umwe. Izo ntanga ziragenda ziremamo abana babiri